nyine ngiye kumva mu kanya gato numva umuntu arakomanze aravuga ngo mama wawe baramutwitse ndazamuka ariko nasanze ari kugwirana yaka yashiririye umubiri wose ku munsi bamutwika mu ijoro yari buburane nabo mu gitondo kuko bari baramusatuye umutwe hanuya ntago babiryojwe ahubwo yahereye karisha inganisha bakamwita umusazi batangiye kubatwika bagenda ari bazima twebwe ubutabera budukemurira ikibazo buturebera umushiki wanjye apfuye nawe Satatu mu ijoro ryo ku itariki 20 z'uku kwezi ubwo umugore witwa Mukagatari Clementine yatahaga aho atuye mu mudugudu huwanye byo mu kagari ka Rutondi umurenge wa Shyurungi wa karere ka Rurindo yasagariwe n'umuntu wamuteze amusuka urisansi anamucaniraho ikibiriti uyu mugore aragurumana arakongoka imbere y'urugo rwe ibyaje kumuviramo urupfu abana be baravuga ko hari uwo bakeka wahoraga amuhigira kumwica dore ko ngo yigeze no kumusambanyiriza umwana akanatutiza uyu mugore kugeza anamukomunikeje ariko ntabiryozwe ngiye kumva mu kanya gato numva umuntu arakomanze aravuga ngo mama wawe baramutwitse ndazamuka ariko nasanze ari kugwirana yaka yashiririye umubiri wose ku munsi bamutwika mu ijoro yari buburane nabo mu gitondo kuko bari baramusatuye umutwe hanuya ntago babiryojwe ahubwo yahereye karisha inganisha bakamwita umusazi kuki yareze bwa mbere akavuga ko yahohotewe uwo muntu bakamureka gasohora uwo muntu wamusohoye bamukurikirana bamenye uburyo yasohotse Musaza w'uyu mugore mu gahinda kenshi arasaba ubutabera kuko mushikiwe ngo yishwe urwagashinyaguru ibyo avuga ko bitagakwiri kuba bikiriho mu gihugu gifite umutekano Tugeze aho bamwe na bamwe muri famiye batangiye kubatwika bagenda ari bazima twebwe ubutabera budukemurira ikibazo buturebera umushiki wanjye apfuye nabi abaturanyi banyakwigendera barimo n'abamugezeho agitwikwa bakagerageza kumuzimya ariko bagasanga yanogonutse baninga ubuyobozi bw'inzego z'ibanze ku makuru uyu mugore yagiye abuha ko ari kugenzwa ngo yicwe none umugambi mubisha ukaba ushyizwe mu bikorwa atarengewe twamujimije nibwo yatangiye gutaka hari umumama duturanye niyo yamubajije ati tubwira umuntu kugize gutyo ati no witwa Manuel kagera aho ajya kwishinganisha akavano kajya ku murenge hejuru ishyoronge ubwo twebwe tukajya kugera igihe twumva ko umuntu yatwitswe kandi yatwitswe muri cyage yagiye gutanga iki kwishinganisha ubuyobozi bw'umurenge wa Shyurungi buravuga ko iki gikorwa cy'umunyamaswa ari bwo bwa mbere kibaye muri uyu murenge cyo kwica umuntu atwitswe ariko kandi bugahakana uburangare ngo kuko ibyamubagaho byose byashyikirizwaga ribu nkuko Nziyimana Jean uyobora uyu murenge abivuga yo nabisanzwemo ni kese ya mbere twabonye ameze nk'iyo yo gutwikwa k'umuntu ntabwo byirengagijwe kuko n'ubundi hari izindi kese mbere zari zarabayeho kuri uwo mudamu kandi nazo zakurikiranwe kandi byose bigiye byarakurikiranwe nta kese yigeze bitarakurikiranwe urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha ribu rwabwiye TV na Radio One ko rumaze guta muri yombi abantu batatu baturanye n'uyu mugore wishwe bakurikiranweho uruhare muri urwo rupfu nk'uko duhita murangira tsiri uvugira ribu abivuga iperereza ryahise ritangira hafatwa abantu batatu ndayisenga Noel ku bwayo Jean Damascene ndayisenga amuri abo akaba aribo bakekwa kuba baratwitse mu Kagatari Clementine bishingiye ku makimbirane bari bafitanye hanyuma uyu Clementine yaje no kwitaba Imana Uretse ubutabera abo muri uyu muryango basaba banasaba ngo bahabwe umurambo nyakwigendera bawushyingure kuko bamaze iminsi bawutegereje ariko ribu yo ivuga ko nirangiza iperereza izamubashyikiriza ubugome bugeze aho kwica umuntu bamutwitse akagenda mu muhanda agurumana agashya agakunguka n'indengakamere ndetse bwateye ubwoba abo muri uyu muryango bavuga ko nabo basaba umutekano ngo kuko uwo bakekaho kwica uyu mubyeyi w'imyaka 45 ngo ari umunyamaboko nabo ashobora kubagirira nabi Filijansa Kizuwira, TV1.